Bruce na team ye kuva muri 157 AM nukuvuga coach ndetse na Kenny bamwerekeje ara muri Kenya aho yerekeje mu rugendo rwo kumenyekanisha ibihangano bye dore ko amazi iminsi mike yashize ibihangano byinshi hanze bya kuri bitatu cyangwa se agaragayemo ndavuga nimvuga ibyo bitatu ndavuga iyo foto yakoranye na Bien no muri Kenya n'umanzu ukunzwe cyane hano muri Kenya ndetse no hanze ya Kenya akaza Nadia Mukami na album yagaragayeho ndavuga melody mu ndirimbo yakozanye yitwa Kipepeo ikamwe mu ndirimbo za Nadia Mukami zirimo kurebwa cyane kuri iyi album amazi iminsi yashize hanze yaba audio na video bikwerekana nyine ko iyo ndirimbo yagize uruhare runini kugeranya indirimbo yebwe harimo uruhare rwa melody nibwo nizo ndirimbo zamujyanye aho ngaho muri Kenya mbibutsa ko nanone yamaze iminsi mike amezi ajya kuri abiye yashize hanze indirimbo yitwa Sowe ataboni umwanya wo kuba yakorera promo cyangwa se media tour hanze y'igihugu yayo ubwo ndavuga ko izo ndirimbo zijya muri eshatu cyangwa se enye yashize mu yakoze na yakoranye na DJ Neptune ndetse na Bayani nizo ndirimbo agiye kujyana hariya muri Kenya muri kumenyekanisha nyine gahunda afite ndetse bibutsa ko muri umwaka agomba kubahereza album Crafu Generation igomba gusohoka kabisa hanyuma kivuga birebana na album yitwa umuraperi bushari ubara kubwira ngo inkuta za arena ziranze ziranyumva ari naho yamurikiye imbere y'itangaza makuru n'abakunzi be muri rusange ba hafi album ya kabiri yitwa Four Moon cyane ko album aheruka gushyira hanze yitwa Gagasima hanyuma bushari iyi album iri ndirimbo 17 hari yitwa Isaha Ubutwe Nubute yitwa Zone 3 iraguha tugendane imisarabine hari yitwa saye igeno nimwe muri hit ziri kuri ya album bro afite yitwa ho afite umwundiriki afite yitwa moon hariho kandi ndirimbo yitwa kuki uneza enampa ndirimbo ziya zitandukanye n'indi yitwa sindatinda hari imwe mu ndirimbo ziri abanzi cyangwa se album iri abanzi batandukanye nk'uwitwa Betray n'umwe mu bo bafatanyije gukora injyana ya Kenya Trap abaraperi bagenzi babo barabasapotinze uwitwa Ishkevin yarahageze nabonye gateye pas commanda de hotel titi de bulldog nawe yarahageze avuga ati ibingibi tugomba kubikora ku bwa hip hop iyi ni imwe muri album kabisa iriho imizigo ya hatari ariko bushari big shout out nakunze cover iyi album bro ni cover ariho n'abana be babiri n'umugore we umugore we ntabwo agaragara mu maso bushari yashize n'igihe gitoya aishu uyu mwana we wa kabiri bushari ni ikirari imihanda arayifite ibyo bintu yabikoze ku wa gatanu hariya muri BK arena nimugoroba kabisa ewa nahise afatiraho kubera ko bukeye bwawo ku wa gatandatu yagombaga kuba ari kumwe n'abagenzi be muri Watch Muzika Festival yari rihariya mu karere ka hehe ka Huye umugongo bwo bavuye Huye atayiwe Rusizi bazava Rusizi bagira Rubavu ariko show ya Rubavu abantu bima bavuga ati ngomba kugira Rubavu byanze bikunze kubera iki mubahe muri no abantu benshi kuvuga ati ndagira Rubavu impamvu nizi impamvu nuko hashya nyine niyo show ya nyuma muri iwacu na muzika urumva byanze bikunze iteze ko azabera ibitendo birenze eh bitewe n'umujyi ushuha cyane harimo kuryosha cyane ni ku kiyaga ari ku mazi azabe no muri weekend noneho Full Moon album cover ni imwe mu ma album cover kabisa afite ibitekerezo birambye ubona ko biri avance abaraperi witwa sinzi muri bo niba ari Betray niba ari bagenzi be nka ba Slum nawe yari ahari sinzi umuntu wigeze gukora 2040 album yitwa gutyo ni Betray 2040 ni Betray mani bara avance mu mitekerezo bari hello fata karame Ako fwane, divene mfiki ma. Ako si byo zanye ni ibiki ahubwo ngiye mfiki nawe. Nisa akantu kose. Nere tufata. Kuva no mu tuganiro gato. Akantu kose bimera bazo no kemera mana. Eh? Oya ahubwo wowe twemeze. Dukora ibintu twemere bro. Nese uri kwigiye bwose mu ndabaga mushkwana tundi bose yakoze ngo video za sawa nk'imvura yaguye ngipiki none ugeze ku Deben man. So professional man. Uri bukigiye Rayon Sport yahora gatwara ibikombe akakanyi kaba na amafaranga ifite ya Haruna se. Ndio ndio ndio. Ndio professional man, ndio professional man. Fata. Eh go dakumva dakumva humura humika. Urumva no Deben ari temime na imenyetso. Wowe duteme imibare n'imenyetso tubwire mu cinge kuri kiniki. Ni urushye kuri iki banza wowe bwawe usinye comment yo cy'amategeko ateganye umaze kumva amategeko ateganye reke oya ngo yuko afata waruri kwafata bro wihonda usinye ku cy'amategeko kendo ni mu madirika ya bitcoin de pari rero video ya gore meze bro ndirimo yitwa
Nijikari kwa ndepani, rukukua ngu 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 uzikoze la video za party Redman yazikoze muri 2008 bro come on baby turi muri pare ngaho byina maze wigaragaze ikibazo bora abafana bibi bintu beje ubundi ba ni covid bro oyungu ati yes fata ubwo nimbarusha imana hano kabeza ndabakurikiye mukomeze mudutemo ikizi bakibyishimo gusa iri ya ngoma ni sawa cyane ariko video imeze nk'igitaramo nago iri ku rwego rwa The Ben murakoze cyane no butumwa bw'abantu batandukanye turagenda tukisha amamaso mwiriwe neza mwiriwe neza fata mwiriwe ho neza cyane eh nago muramenya hano yago aherereye ewana ewana hanze y'igihugu aramufite ariko ntago ari ku murongo w'ibyigwaho bro ay hari kiti yangiri muri Canada yarambwiye ngo yaramubonye okay yabonye muri Canada na foto nta cyabaye niki si yacivuze ntago ifoto yabaye mudugudu asanga ari mu rubaza na foto nta cyabaye ari undi muntu basa ugabonya ngo niyago hello fata venker na pundi my lord modo ikaze mudutamo icyo kizaba cy'ibyishimo ariko plenty video umuntu wayikoze yara yipyatuye kweri ngiyewe nyisubiyemo inshuro eshanu nirebera umwana urimo wambaye ishanga bro umva kano kantu bikometi wowe uyisakurije mikometi reka nyisome nyishyizemo ubutinde amasaku n'amarangamutima yandikanye hello venkeri nafata emalor modo pundi ikaze mudutemo icyo kiziba cy'ibyishimo ariko prenti we video umuntu wayikoze yarayipyatuye kweri njyewe nyisubiyemo inshuro eshanu nirebera umwana urimo wambaye ishanga bro Davidi nawe mu ndirimbo yitwa Jeje yafatanyije na Platini yabwira umwana ngo mvuga ngo sheri yambara ishanga ndarikunda niba udafite ishanga ntacyo tuvuga ishanga ryisize irangi ishanga ryabaye ishanga hano yacu muzungu wo aracyahari aracyahari ari kunyerera ahubwo yewe yewe ari kumera nk'inyamanza ngo ninyerere itona ingira ati I made this song like my daily bread can I give you mugatsu wanjye wa mu gitondo wow. I can't just pass a day without listening it they could not like some must cyangwa se without listening without listening not viewing okay let's try it not viewing listening hello yeah meze bite Uyungu inawati pundi ndamukunda cyane ni milako hano kagugu fata ndi kwirebera umwana wambaye ikanzu itukura afite burblo ni milako kagugu afite buri enga eh afite buri bro afite buri kare akomeza kumubwe neza ya mukobwa y'umusanzu mamishaka salama sha beni na reko muziki kabisa reke abana bakore ariko uriya musaza na reke kugende ku izina rye rya kera nicara atanga ibitekerezo cyangwa ajye kwita ku mugore we abantu barangaye ntabwo ari ku muziki ntabwo ari ku muziki ntabwo ari uwo kuri ku muziki ariko nanone nawe urakabije byatanga ntabwo ageze mu cyo kuwukora neza ati ni goreti from Kanombe mutubwire ibya Scovia na Rugagi aho ngaho kuri nagera muri Sigitsen tuzabigeraho neza nabonye bari kuri Sigitsen nabyo ntabwo biri ku murongo w'ibyigwa ntabwo ariko turi busy n'amashanga Triple pretty bro bazwiho kuryoshya Hello hello menya byinshi ku ishanga rya Mbere neza cyane Uko gambara ushanga ngo waryoshye Yego turakumva Meze bite fata Meze neza cyane Ariko mwizwe babyifashe bitaho ngahura Tubonye benyitagaza Umva bimeze bite bro Banumva ari ntaribi ndashaka kuzajya numira abafana bakaza kureba uburyo dukora ikiganiro kuri CFM nari mfite ikiganiro na ba Faustino twatumiraga abafana tukagikora abafana bahari bakaza kureba uko bimeze uburyo mutegura uburyo muvuga pose mufata bakajya bakora na comment live asante sana rero hanyuma imaze kuba saa tatu zirenze iminota ine guys mureke twongere dusome ku mazi gatoya
Hanyuma ayo makuru yose tuze tuyarambura, turi kumwe n'abafatanyabikorwa batandukanye, turi kumwe n'ikinyobwa Martona, turi kumwe kandi n'ikinamba Autosave, turi kumwe n'abapampe benshi cyane bagiye batandukanye. Mu kanya turaje tubagaruke yo gatanu kuri gatanu, hanyuma turaje twinjira nemo n'indirimbo Plenty n'amashusho yabo kandi anatunganywa n'uwitwa Christian kuva muri Inika, n'indirimbo ya The Ben yafashe uyu muhanda bro. UFM radio ya mbere y'imyidagaduro, amakuru nitwe tuyacukumbura tukanera sesengura. 1 2 3 4 come on. Ndashimira cyane ISIBO, umeze neza radari murayitunga ahantu hakwiriye kabisa. God bless you guys, love you all, and God bless ISIBO, mani bagire neza. Ubundi apfaga ko niyo umuntu yikora ntabwo ari umuntu yivuga. Unyibagishije nda nukuri bw'Imana. Umwe mu ngendo mukagenda ruko kanure nyibike. Okay, that's okay. Ngira ngo umuhanzi wanjye ngaringa ubugari bukonje. What? Ano naramubwiye ati kwanza bikonye akumbugisha nyine uvugana na X ndabazanye.